buriye umuntu atega umumotari kugira yihute ageri yaje. Kuko moto irihuta. Ari byo ngibyo bavuze ngo ibintu by'imivuduko bajya batega imodoka twe tukareka nyina akazi tukakareka. Ubishoboye akakomeza gakora utabishoboye bwo nyine nizakoterevasi urakomeza tuzirye nyine birangire nakunda. Ku buryo noneho uwaramutse nabi gishobora kumutera nka kabiri kumuze. Eba na kabiri n'icuri 10 zagera kuko kunyuzaho niko kigufotora ukugarutse niko kigufotora. Aho wabujya hose kuko hose ziba zihari kamera mbega n'urujya n'uruza mbega gukora. Icyo nabasaba njyewe nuko zira kamera bazishyira ahantu hagaragara ahantu hazwi. Moto barayipakira bakayijyana Kacyiru noneho ukagenda ukishyura hamara kwishyura akazayigo. Utayabonye? Utayabonye nyine ubwo barayipakira bayigumisha. None se ko nawe akazi baba baguhagaritse birangira bite? Nyine umugabo ari igihe yakwibura agapfura fikiyama. Yego. Ubwo witabaza inshuti n'abavandimwe ubwo byabura nyine ukarekera. Mana ziteza cyamunara. Turabasuhuje ari nako tunabashimira kudukurikira mu biganiro byacu bya buri munsi. Kuri uyu munsi turi mu muhanda mu buzima bwa buri munsi abamotari basobanukiwe ibibera mu muhanda kuturusha. Nitwa bavuga neza Jonathan ikaze mbahaye muri iki kiganiro ntabwo ndi ngenyine witwa nde bro? Nitwa Bucura Hassan. Bucura Hassan umaze igihe kingana iki muri aka kazi k'umotari? Maze imyaka ine. Imyaka ine umaze muri aka kazi hari experience umazemo wayidusangiza? Mazemo nje namboneraho byinshi menyana n'abantu nshuti n'abavandimwe ariko tugenda duhura n'imbogamizi mu muhanda imwe na rimwe noneho nk'izi kamera bazanye mu muhanda zo eba zatuzengereje kabisa. Kamera zabazengereje gute? Kuko bari kwifata bakazi okay bazishyize ahagaragara nta kibazo ariko barifata bakazihisha bakazihisha nko mu biti ukayitunguka utari wayibonye ariko bagiye bazishinga ahantu tukamenya wena ngo ziraha runaka cyangwa bakazishyira inyuma y'icyapa twe tukamenya umuvuduko w'icyapa wenda icyo cyapa umuvuduko uduha nta kibazo nta kintu byadutwara ariko nuko bagende bakazihisha. Hanyuma se kuzihisha ku bwawe hari icyo biba bigutwaye wenda hari nk'igihe wenda nk'umupolisi cyangwa ushinzwe kureba gucunga umutekano wazo yavuga ati impamvu wenda iyo kamera ntabwo yagufotora utarengeje umuvuduko n'urugero igufotora ko warengeje umuvuduko kumenyera uwo muvuduko mu buzima bwa buri munsi Kigali birashoboka? Kumenyera umuvuduko buriya mu buzima ntabwo byashoboka kuko buriya umuntu atega umumotari kugira yihute ageri yaje. Kuko moto irihuta ari byo ngibyo bavuze ngo ibintu by'imivuduko bajya batega imodoka twe tukareka nyine akazi tukakareka. Ubishoboye akakomeza gakora utabishoboye bwo nyine nizakoterevasi urakomeza tuzirye nyine birangire nakunda. Ku buryo noneho uwaramutse nabi gishobora kumutera nka kabiri kumuze. Eba na kabiri n'icuri 10 zagera kuko kunyuzaho niko kigufotora ukugarutse niko kigufotora. Aho wabujya hose kuko hose ziba zihari kamera mbega n'urujya n'uruza mbega gukora. Ubwo si ishuri 10 wabugisigaranye iki uko mu motari wenda moto siye arayikodesha agomba gutanga verso ishuri 10 wabusigaranye? Urumva nyine nta kintu ubusigaranye ariko ni ngombwa gusa uwo munsi ntago bayitwara ariko iyo habaye checking bakagufata wenda nko mu kagozi n'urugero bagashyiramo muri mashine bakabona ufite koterevasiyo okay barayipakira bakayijyana Kacyiru. Twari igihe usanga ufite mu mwaka koterevasiyo ¥180,000 ukibaza uburyo ¥180,000 uzazibona wenda urana verisa cyangwa ufite moto ya keredi bikagushobera bikarangira igumye Kacyiru bakayiteza cyamunara. Ubwo icyo gihe ubuvuyemo cyangwa hari ukundi bigenda? Ubwo nyine ubuvuyemo kuko iyo irinze ikinyabiziga cyawe gitezwa cyamunara nta hantu wabariza. Yego. Hanyuma ubundi ubuzima bw'umumotari hano i Kigali hari abantu bakunze gutera urwenya bakavuga ngo abamotari hano i Kigali nibo bantu bakora ku mafaranga mu buzima bwa buri munsi nibo batajya bashoma ni akazi katapfa kugira ingaru ntiwahomba. Ishusho y'akazi k'ubumotari ubungubu muri uyu mwaka w'2021 bimeze gute hano i Kigali? Uyu mwaka imyaka ingahe ibiri wenda iciyeho na amafaranga nayo nayo kabisa eba ahubwo mudukoreye ubuvugizi natwe badufasha rwose nta kintu turi kubona mu muhanda kabisa. Ni kwa kwisayidira wenda tukaza mu muhanda kugira bwire buke wenda ukabona nawe yameranje ako nta amafaranga rwose nayo noneho na silansi zaruriye ubungubu rwose turi gukorera mbega mu byangombwa nta kintu dufite kabisa.
babafasha kuko namwe mwagizweho ingaruka na covid 19 cyangwa nuko ni ikibuga kitakinywa amafaranga muri rusange ya ingaruka nawe ngira ngo urabibona I covid na muntu itagize ingaruka natwe batugize ingaruka ubwo rero natwe mwadukorera ubuvugizi kabisa natwe bakadufasha nk'abandi bose yego warugarutse kukuba kamera bazishyira ahantu bakazihisha kubgwawe nuko byakagenze gute ba kubganje nico nsaba niko bakazishyize wenda ahantu agaragara byibuze buri umwe wese aka yacaka yibona hari nyizo bitango ni Sofia zirazo nta kibazo turazimenyereye Sofia ni zihe bya bindi biba bihagaze tajya bihafa abashinga batajya bimura ariko izi zindi bimura zo ebana ziratubangamiye kabisa no hari nk'umukwabi wa kamera ubaho ugasanga none barayimuye baje kugitsimba ha ukazu yigwama cyane rwose barayimura nshobora kuyisanga ku kinamba mukanya bakayimura ukayisanga ukabayisanga sonatibe bayimura bagenda bazimura mbega ubwo kuri icyo gihe kuri wowe wavuga uti ntabwo zigihe ari ku mpamvu z'umutekano zihari ku mpamvu zo guhiga abantu n'amafaranga babakuremo amafaranga cyane rwose none se urumva aho batadihigamo amafaranga nihe nimba bafashe kamera bakayimura bakayijyana handi handi hose urumva okay bakagikuye bakuyitereka ahantu wenda tukamenya ngo irahanga nako tugakurikiza amabwiriza cyangwa icyo dusabwa ariko umva bagenda bazimura ukikanga waguyemo nyine nuko nakunda none se kamera wenda ntibayishyira ahantu hari icyapa icyapa kikabanza kubwira ngo gendera kuri uyu muvuduko icyapa kamera wenda bayitazaho ku cyapa nimba icyapa kiri hano bashobora kwishyira hirya yacyo kugira baze guhuza na cyapa umuvuduko wacyo ariko icyo icyapa si cyo kibazo n'umuvuduko si kibazo nuko bazihisha nuko bazihisha batazihishaga bakazishyira mu muhanda ugaragara nta kibazo nta kintu bidutwaye by'umuvuduko tuzabimenyera gake gake uyu muvuduko rero izi kamera ziri gutegeka hano haba mu mugi n'ahandi ntabwo zibateranya n'abagenzi kumwe umugenzi wari uvuze uti umugenzi atega kamoto yihuta ntaje umuntu ashobora gutega kamoto abwiye ati simbukana bikaza kuguta mu gishuko ukagendera ku muvuduko wo hejuru kandi kamera iri hafi urumva igishuko cyo ntago cyabura kuko buri muntu atega moto rega buriya kugira yihuta ageri yaje sibyo rero nimba harimo kamera mu muhanda ntago uzihuta mugenzi mugende mushwana mutongana ati kutanyihutishe burana teze moto kugira nihuta imodoka ntago narinyobe yahoze ukagenda muserera nyine ariko nakundi tubimenyera gake gake ese hasa kwanza uri mu gisibo ndi mu gisibo mwezi ramadhani harya mu gisibo ntabwo murya ntimunagira gute ntabwo turya turira rimwe nimugoroba cyangwa ushoboye agafata idaku cyo bita idaku mu gitondo ariko hari abo wenda bayifata bikabagwa nabi ariko iyo bibashije nyine ntayifata akukiriza nta kibazo ukarya gufata ku ifutari ubu wowe idaku wayifashe aya idaku njyewe nyifashe ntabwo ingwa neza nko ku munsi nirwa ameze nabi ariko ku ifutari ho ebantu kabisa hanyuma reka tugaruke mu kazi kuva mu myaka ine utubwiye umaze uri gukora aka kazi ni iki cyagushimishije muri kano kazi kawe haba mu bagenzi mugenzi wagushimishije cyangwa ni iki cyagushimishije mu kazi ikintu cyashimishije wenda ni uko nungutse inshuti n'abavandimwe mu kazi genda nagura mbega inshuti hirya no hino yego n'ibitekerezo bigenda byaguka mu muri njyewe ariko bajya bakunda kuvuga ngo abamotari mukunda ku mubona abagore beza niko bavuga abagore beza ntabwo ari abamotari gusa ariko nta naho duhurira twebwe n'abagore beza abo beza nimba aje kunega abaje kunega ntabwo abaje ngo murebe njye mutwara nk'umugenzi ntabwo mbanje kugira ngo murebe ko ari umugore mwiza cyangwa mubi kuko umubi sasata asate se nimba bavuze ngo umugore mwiza cyangwa umubi wasate cyangwa umwiza asate abagore bose ni abagore cyagiye cyaguma mu rugo ariko mwigeze kuvugwaho ngo mufata nimero y'umugore cyagiye bari kwishyura kuri mobile money yamara kwishyura kuri mobile money ngo mukarara mubahamagara urwo ibyo warabyumvise aya ibyo nabyo numvise nubwo harabika nyine abamotari n'ibyo byose ariko ntabwo byigeze bibaho gusa hari igihe wenda utwara umugenzi bitewe n'uburyo bamutwaye akavuga ati kanguha akanimero kanjye cyangwa amakanimero kawe nzajya nguhamagara uzumfate mu rugo nta bindi nta n'ibirenze n'ibyo byonyine nta bindi muri abo harimo n'abakobwa se aba barimo nyine hari ukuntu twari umusisita wenda n'urugero umukuye ahantu runaka umujyanye ahandi avuga ati rero motari kubona moto wenda biba bingoye amanimero yawe nzajya nguhamagara uzumfate
nuko nta bindi nta zindi communication umuntu abagirana nawe ni kumutwara gusa akaguha amafaranga ukamugeza ugiye yego Hassan urakoze turagushima murakoze nawe yego Yego ikiganiro kiracyari cyakindi turacyari kuganira ku mikoranire y'abamotari cyangwa abagenda mu muhanda yabo umugenzi utwaye imodoka ye cyangwa undi ariko abamotari baba abantu beza cyane bafite amakuru kuri izi kamera kubera ko bahora mu muhanda n'akazi kabo ka buri munsi mota ngo haye ikaze kandi nishimiye uyu mwanya duhaye murakoze cyane Yego witwa nde banyita ntambaga ngo Donati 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 umaze igihe kingana iki ukora akazi ku motari maze imyaka igera mu 10 urakoze cyane imyaka 10 hari byinshi cyane kunaribonye ufite muri akazi kawe kugira ngo dusangize kamera zo mu muhanda twari tuzimenyereye hari bimwe batereka mu byita ngo ni Sofia ariko haje izindi izingizi bagenda baterura hakaba amajwi ya benshi bavuga ngo zo barazihisha iyi kamera kuba bayihishe bagamije guhana bagamije kwigisha kubwawo kubwanye mbona bagomeje guhana ntago bagomeje kubagamije kwigisha yego wasaba iki rero nasaba ko bazishyira ahantu hagaragara buriwe niba ari ukwigisha bakayitereka ahantu hagaragara cyangwa se bakayigira nk'icyapa ngo tuzi ngo hari icyapa niho umuntu ahagarara umuntu akajyaza akabazi ko aho hantu kamera ihari niba ari imwigisha ariko niba baza bakayitereka inyuma y'ururabo ntabwo yari ukwigisha n'uguhana bagamiriye ariko se ko bagitereka inyuma y'ururabo ariko nubundi ku cyapa kandi ko kamera itaguhana mu gihe wubahirije cya cyapa warunyuzeho Nabwo kamerwa hano tubaje cyake parimenya ariko ibyapa hari naho bazishyira sinzi kugeza usi ndamenya icyapa gifite metero zingahe kugira ngo ugere mu kindi cyapa Yego hari nkaho usanga nta cyapa gihari Nurugero nko kuva hano kuri uvuye hano kuri rompwe akakirukuza kugera hano haruguru nta cyapa ndajya mpabona kandi hano haruguru kwa muganga yigeze kubihateretse iminsi nk'ibiri Aho hantu nta cyapa ndaje ntegeze mpabona hari nk'ahantu bagenda bakayitereka byugasanga nta cyapa ugasanga icyapa kigiye kwegera ikindi none se niba ari ukwigisha ko polisi hano tubizera ari benshi mu gihugu bagiye baza bakajya mu muhanda tukayibona ko ari ukwigisha aho bakwigisha abantu kugenda mu muhanda neza izo kamera kukibaza iyi inyuma bazizi inyuma y'indaka niba ari ukwigisha se bayiteretse ahantu hagaragara tukabona ko bari kwigisha niba baza bakayiseseka inyuma y'ururabyo ubwo yaba iri kwigisha cyangwa bagambiriye guhana no gushaka amafaranga muri make yego connection y'iki connection uri kure wakegeye hino uri kure ntabwo hano ntabwo amajwi ari gufata hanyuma wari ukomeje kutubwira nanone icyo umuntu yakibaza burya y'igikoresho kijya kuza ari gishyashya ni ikoranabuhanga ni technology iyi technology ijya kuza babanje kubahugura uko zizakora uburyo zunganirana n'ibyapa nta kintu begeze batubwira twazibonye baziterekaga gucyo mu muhanda ikintu numvise cyo kuri radio numvise umuvugizi wa traffic abivuga ko hari kamera zigiye kuza bagiye gushyira mu muhanda zigiye kujya zandikira abantu ku muvuduko iki cyo naracyumvise ariko nta hantu begeze batanga ikiganiro ngo bavuge tagiye kuza kamera zinizi zije muri ubu buryo zije kwandikira abantu mu buryo twazibonye gucyo mu muhanda nuko twazibonye ntago nta muntu wegeze atubwira uburyo zizanakora mu tuzibona baziterekaga gusa ese yari yagufotora bo nge nta grafoto ariko maze kwishyura ko televizo nyinshi ntaze nuko zaje nubundi azifite na nishyuye uyo ndebyo mbona nako televizo kugeza ubufite ariko ufite ko televizo nyinshi nagiye nishyura ntaze uburyo zajemo ariko ni kuko batubwira ko zira kamera impamvu bantendeje bako atari kamera nuko baba ko itwandikira mu 50 ariko maze kwishyura ko televizo zirenga ni 100,000 ntaze uko zaje bakambwira ngo baranyandikiye se banyandikiye hehe barakubwira gusa ngo twabakwandikiye hano Kigali gusa gute se ko nta umupolisi wahamagaye ngo nawe guhagarara ko nta cyangombwa ndafite ko ntaho niwe natwaye ibintu se ngo umvuge ngo nakwipye ni gute banyandikiye ntabwo nzi uburyo ko televizo tuzibonamo ujya kubona ukabona umupolisi araguhagaritse bagusuzuma ugasanga urimo amafaranga ugasanga urimo amafaranga cyangwa se haba ari ko televizo wibonye bakwandikiye wajya kwishyura wahagera ko ngo ujya kwishyura n'iyi ngiyi si yaje gute ngo barakwandikiye gusa ngo ni hano Kigali gusa ibyo gusa nta gisobanuro baguha nibakubwira ngo wari utendetse nibakubwira ngo wari utwaye imizigo nibakubwira ngo warirukaga nibakubwira se ngo umupolisi araguhagarika tutanga guhagarara barakubwira ngo genda ujye kwishyura iyi kotereva gusa nicyo bagusobanura ngira ngo kuri uwo munsi wenda ya kamera bakubwira yagufotoyeho bakwereka iyo kamera iguha n'amakosa yose ajyanye n'icyo igufotoreye iriya kamera yako yakwandikiye bahita biza muri mesaje bakakwereka ko ari kamera ikwandikiye ariko ikibazo hari amakotereva tubona tutazi ahantu bayandikiye niba ushobora guca ku mupolisi gutya akakwandikira utabizi icyo gihe ni nacyo kibazo ufite kuko
nacyo gihe nagiye mpura nacyo kuko kamera ho kuba yanyandikiye nkahita nibibona ko kanimera inyandikiye nkavuga niba ntayishyuye koko ndajya rotari ariko no hari ko televasiyo ziza tutazi igihe zandikiwe kandi kajya na rotari umuntu yarakwandikiye ntiyakumenyesheje ko yakwandikiye wajyayo ugasanga agiye na rotari kandi se koko ndabaza ko ndiko televasiyo yanditswe ntamenye igihe yandikiwe kaba yaragiye na rotari ngo urayishyura gusa nta kindi yego nta kindi ngoba gukora ntuburana na polisi kagenda kajya kuyishyura utayishyura nyine moto baba bayitwaye nyine bakaba bayigumanye hanyuma mu buzima bwa buri munsi abamotari mukunze kugaragaza imbogamizi z'ibyo muhura nabyo mu kazi ese uko mubivuga mu itangazamakuru inzego mubwira zirabumva inzego tubwira ntago zitwumva abo twagatakiye na amakoperative n'abayobozi batubura mu koperative akenshi iyo tuvuze sinzi mujya munabyumva aba ngo abamotari barasaze ntabwo abo dutubwira ababyumva twakagombye kubwira amakoperative yacu nayo akatugereza aho kuri polisi ariko ntago koperative nta kintu zitwumva koperative urebye nta ubwo niza kubaka imisanzu gusa ni imisanzu gusa nta kindi nta kizo na ubwo ngiye negeze nanasaba rimwe nti amafaranga dutanga muri koperative twakabaye badushyiraho kote y'akarere cyangwa y'umurenge tukayajya tuyashyiraho agakora n'iyi mihanda kubaka n'amabura kubaka n'amajuru abana bakiga tukivuza naho ibyo amakoperative byo kubera iki se nuko ayo muri koperative ntacyo abamariye ntabagarukira se atugarukira he ngira ngo barayabasubiza ubu nonaha wenda hashize nk'amezi nk'angahe ngo badutangira ajye hezo watanze umusanzu nicyo cyonyine ndi kubona cyatanu ariko ubundi ntaki ntagira hazagira umotari kugura koperative ari cyo mumari ubundi se mutanga amafaranga angahe ubiye kingana ya buri kwezi bitanu bya buri kwezi ko ufite n'umugabane w'ibihumbi 30 ubwo umaze imyaka icumi utanga ayo mafaranga twabanje gutanga amafaranga 300 ya buri munsi adasiba ayo ngayo nituzi irengero baza kuvuga ngo bavugurure amakoperative tugatanga bitanu bya buri kwezi yego sinibuka imyaka byaba bimaze ariko simvuze nk'imisanzu irenga nka 10 na 20 ntafite natanze ariko nta kintu bavuga koperative none se ayo mafaranga iyo urambi uvuye mu kimotari barayagusubiza bayaha umwana wawe bigenda gute uzabaze niba hari umumotari wigeze asubizwa amafaranga kubera ko yavuye mu kimotari nawe uzabikurikirana ibibazo aba yandese ayo mafaranga ntabwo tuzi yaje aba yandi aba muri koperative aba yandese hanyuma motari tugaruka ku buzima bw'umumotari buri munsi ukurikije ibyo bibazo byose ubona n'iyi minsi ya covid-19 n'ingaruka byamugizeho abantu barakennye kandi nibo mutwara kuri ubu ngubu muri kubona amafaranga amafaranga muri iyi minsi ni makeya ntabwo ari nka mbere ya covid ubu ni ugutoragura ariko ntabwo ari kimwe n'uko twari turi mu rugo ubu ngubu turatoragura umusanzu ukaboneka n'abana mu rugo bakarya ubu gusa tuzagira ikibazo wenda cy'abafite abana biga kugira ngo basubire ku ishuri niba bikimeze gutya cyane kugira ngo tubone amafaranga za minerivari bajyana ku ishuri ariko ubu ni muri make cyari icyo bya bindi rero abantu bajyaga bavuga ngo abamotari bagira amafaranga ngo umumotari ava mu rugo abwiye umugore ngo shyiraho amazi ngiye kuzana ifu ubu ntabwo bikiri gushoboka ntabwo byashoboka ndetse kuva kuva mu gitondo kugeza amagingo ariyo ahise ahaza igeze ntarakorera n'ibihumbi 500 ubwo ayo mafaranga urumva ari bubehe moto ni iyawe cyangwa utwara moto ndateganya ko ishobora kuba iyanjye ko ntabwo iraba iyanjye yego ndi kerede mbega ubwo ngubu ndi kurwana yo kuyonya irangi mbese ubwo ni ukuvuga namwe muri mu bantu bafite krize mu kazi kanyu krize zo irahari krize nawe atumye kuvuga ko hari krize irahari ntihagire uzongera kujya arebera umumotari inyuma rero ari kugenda kuri moto ni ukwirebe ni ukumurebera inyuma ngo kubera ngo ko akora ku mafaranga uyu munsi none se ko mvuye nyabugogo ushaka umugenzi ushobora sinzi neza igihe ahangaha nta na 300 nta n'uwa 300 ndabona nta n'uwambajije ngo tunaniranwe amafaranga numva ari ubwo se ayo wanyoye yaragaruka ahubwo niba ari ibyo niba unyweye bitatu ni ukugerageza nyine itashiramo mu gitondo ukongera ukayiheraho ariko amafaranga yo ntabwo ese ari wa mumotari uparitse akarindira umugenzi na wa wundi ubu ukomeza gukata ashaka umugenzi uwo bikora cyane ni uwo ntabwo namenya ngo uwo bikora cyane ko sinjya aparika njyewe kuko niba ngeze nyabwo nkabona amaze iminota 5 ntarabona umugenzi ubwo ndahita njye nigenda njye gushora njye gushakira ahandi umugenzi ariko namubona niko gushora mvuye nyabugogo nkarinda ngera hano nkishora ngiye guparika kuri gare ni mama ni minota 5 nayo ndazamuka ngere na rimere ngere na Kimironko ndebaho nakora umugenzi ngira amahirwe ndabonaho mukuru mu nzira yego reka dusoze noneho ugira icyo usaba rero inzego z'umutekano kuri za kamera twavuze
muri iki gihe y'amafaranga adahari hari n'uwakibaza ngo kubera iki babonye abantu badafite muri cyaje abantu badafite amafaranga bakazana kamera ese kuri utekereza ko ari uko ari ha makosa yiyongereye amafaranga yarabuze ubushomeri buraza aba namwe muradohoka ku buryo mwakagombye kuba mwitwara mu muhanda ubu nabwo twadohotse icyo nabasaba ngiyewe nuko zira kamera bazishyira ahantu hagaragara ahantu hazwe nkuko tuzi haraho tuzi hari zira za sofia ziteretse heshi turahazi hari cyorongi hari igitaramo hano ku kamonyi hari kabugira hari nepfo yaho hari iri hano aho wambutse nyabarongo ujya ibugesera za nyamata naha hose nibashaka nibashaka abanye baterana n'ambwe 10 bayishyiremo nibashaka baterana n'ambwe 10 bayishyiremo ariko zo kamera zibe zira hano hazwe ariko aho bayishyize none siho jo bayishyira basize niba bagambiye kwishya inyuma y'ururabo nibayiharekere tumenye ko ari hibo mujye mumenya ngo kuri uru rurabo haba kamera eh haba kamera nta ugambiriye kwirukanka nta wanze nta wishimiye ko yakwirukanka gakora gisita ariko tumenye ko izo kamera zihari zigambiriye kutwigisha zitagambiriye kuduha yego iki kintu nabisabye urakoze cyane turagushimye muta kuri uyu mwanya duhaye urakoze namwe yego turabikunda cyane ko duhaye umwanya kugira ngo tuganire kuri kamera zitunze umutekano wo mu muhanda imikorere yazo n'imikoranire yabo mumenyereye ibyapa n'ubungubu hariho kamera muri kuzibona gute muri iki gihe mu muhanda we ku rwanjye ruhande mbona kamera nayo itandukanye n'icyapa kuko kamera bayishyira ku cyapa cyangwa se hafi y'icyapa ubwo rero bisaba ubushishozi umumotari cyangwa se undi mushoferi wese kugendera ku byicyapa iki cyapa kigutegeka nibyo ugomba gukora umuhanda nta wagira ubwoba rero ngo kamera yanyandikiye kuko n'ubundi imbere yo kugera kuri kamera aba yabonye icyapa mbere yo kugera kuri kamera aba yabonye icyapa hanyuma za muntu ufite kamera n'icyapa aba yari ni ukuvuga ngo hari igihe aba wenda uburangare ukaba utakibonye icyo cyapa none ukaba warenza ibyo cyapa kigutegeka kamera rero ikabirahari ikakwandikira gusa impungenge zihari impungenge zihari ni uko kugeza ubu ntabwo kamera ikwandikira ngo ubone ko yakwandikira ushobora mu munsi kamera ishobora kukwandikira nk'inshuro eshanu yandika ngaho ubwo ngubu ushobora kukwandikira 25 byayo nzi cyane ni 25 ubwo inshuro eshanu si nuko yabikwandikiye 100% na ayo mafaranga umumotari arayakorera ntabwo ayakorera nyine ugomba kuyashaka ukayatanga utayatanga ukava mu muhanda w'abantu kuko ni ibihano none kuri ubu ngubu izo kamera zadutse kuri ubu ngubu bataka ko dukene zigira ibanga yuko amafaranga muri kuyabona amafaranga nayo turi kubona abamotari ni nk'abandi bantu bose uko bataka ubukene n'abamotari niko bataka ubukene kandi abantu niba bataka ubukene abamotari ntabwo aribo bagira amafaranga ko abamotari batwara abo bantu bataka ubukene yego bishatse kuvuga ko niba abantu bakennye namwe amafaranga ntayahari abantu niba bakennye ntabwo batega yego hatega umuntu ufite gahunda zihuta ariko uwo utagifite gahunda zihuta aremera akarya rege akagenda mu muhanda hanyuma Idrissa kamera kuba bayihisha wenda yaba yari ku muhanda bari kubibona ariko uzi kuba bayihisha kuba bayihisha yewe nibwira ko habaho uburangare nk'uko nabikubwiye imbere cyangwa se kudashishoza cyane ko kamera ikwandikira wanyuze ku cyapa ubwo rero iyo warangaye kamera irakwandikira kubera ko na cya cyapa ntuba wakibonye ubwo rero iyo ikiviyoye kamera yo irakwandikira muri iyi minsi turi gukunda kubona umukwabu mu bamotari ku cyapa runaka ukabona abamotari abapolisi barahari bari kubandikira bari kubakontorora nta umenya ibyo bari kubasuzuma ubundi bari kubasuzuma iki akenshi na kenshi babaza ibyangombwa bisanzwe byarangira bakanareba ko kamera yakwandikiye kareba ko urimo kontrevasiyo ziriya kamera iba yarakwandikiye utishyuye ubwo rero iyo bazisanze mutarishyuye ni ngombwa kugira ngo uzishyure moto barayipakira bakayijyana Kacyiru noneho ukagenda ukishyura wamara kwishyura bakazayiguha utayabonye nyine ubwo barayipakira bayigumisha
none se ko nawe akazi baba guhagaritse birangira bite nyine umugabo arigire yakwibura gapfura fikiyamo yego ubwo witabaza inshuti n'abavandimwe ubwo byabura nyine ukarekera mana ziteza cyamunara moto eh bayiteza cyamunara ariko ngira ngo wari ukumuntu yatinze kuza kugireba none se ubuza ayo mafaranga ukabura n'uya kuguriza si ya minsi yagenwe se nirangira bakayiteza cyamunara yese iyo bayiteje cyamunara moto itari yawe yari yo wishyuraga ku munsi wakodeshaga bigenda gute nyine nyirayo iyo bagufashe nyira yarabimenye ehe ko bagufashe kandi wabuza yo kwishyura ugomba kujya kwishyura ni wowe mu motari cyangwa ni nyirayo ubwo mu byumvikanaho na nyirayo iyo wowe mu motari ubuza amafaranga nyirayo ababizi ko iri Kacyiru ashobora kujya kuyishyura akayikurayo noneho wowe akayizana akayigusubiza ukazajya mu haboro buhoro yego atabyemera nyine akazukabura kabuze nuko bimeze kajya guhigira nahana yego hanyuma polisi ishinzwe umutekano wo mu muhanda ari nayo icunga isi kamera mwayisaba iki nk'abamotari yewe nta kintu mbona abapolisi bakora gikomeye kuko mbona byose ari nk'aho ari kimwe kuko n'ubundi barakwandikiraga n'ubundi umuvudu uziza kamera bajyaga batungana mbere yego kuyo wabaga ufite umuvuduko mwinshi yakwandikiraga nizi rero ni kimwe bisaba kwitwararika muri iyi minsi icyapa ko icyapa cyo kigutegeka akaba ari cyo ukora ikindi kibazo gihari ni kimwe gusa nuko iriya kamera ikwandikira ntubimenye yego ushobora kugiramo nuza nyinshi amakosa menshi yo kukwandikira ukabutara yamenye noneho bazagufata ugasanga ufite nka contravention atenye cyangwa eshanu urumva kuzishyura ntabwo byoroshye kandi deja ziba zaramaje no kujya rotara none se ntibabihuza na telefone ku buryo bakikwandikira ku kanya uhita ubona mesaje mbere bajyaga babihuza na kiriya cyuma gifotora cyo kiriya cya mbere bashyiragamo cyajyaga kitwandikira tukabibona ariko izo ubuguzo ntabwo njya mbibona ubwo icyo cya mbere uvuze ni zino mwita Sofia cyangwa zino bita Sofia zo zarakwandikira ukabibona ariko izi baterura ntabwo ikwandikira ngo ubibone kereka nani bari bagenzi banjye babibonye ariko nge ntabwo ndabibona yaba ariyo mpamvu turi kubona abapolisi bari gusuzuma za moto cyane ku bwinshi buriya niyo mpamvu nkeka ko ariyo mpamvu yego kandi nanone impamvu abapolisi ubona basuzuma za moto kenshi nuko ushobora kuba urimo amafaranga menshi byarakunaniye kuyishyura akagufata rero kugira ngo uyishyure ese umupolisi hariyo uhagaze ari gusuzuma biroroshye kumugeraho agasuzuma agasanga urimo amafaranga akakureka ukagenda ntago yakurekura yabonye urimo amafaranga umubwiye kuzishyura se ku buryo gukorera amafaranga ubwo nyine kwishyura nuko bayipakira bakayijyana Kacyiru ukagenda ukishyura wamara kwishyura bakayigusubiza ubwo sebo ntabwo mubarana iminsi yari imaze iparitse baraguhagarikiye akazi abapolisi yego ntabwo bishoboka ariko nibo baguhagarikiye akazi baba bakaguhagaritse rega na urumva wowe niba wafatiwe mu ikosa ntabwo ikosa wafatiwe mu wajya kuriryoza uwagufasha wari mu ryoza guteze hakubwira ati niwe wakoze amakosa kubutarishyuye kugira ngo ngufate yego nta kindi rero wakongera Idris uri umunyakuri ndagushimiye uri umuyisilamu yego uri muri mwezi Ramadhan kabisa ubu se wafunze cyangwa ubu ndafunze kuva mu gitondo ubu ngubu rwishobora kuzunguza moto muri uno muhanda nta ubu ngubu umfatishe nari ngiye gusara ubu se usari usengera hehe bo ni ukuvuga ngo twebwe akazi tuba dukora ntabwo kaba koroshye yego aho ugeze hari umusigiti ufunguye urasari mbere imisigiti igifunguye ariko biri itwara ubu ngubu ushobora kujya kwa mugenzi wawe uzi umusilamu aho ugeze ukabasaba ugasari warangiza ugakomeza ugashaka amafaranga cyangwa se waba uri hafi yo mu rugo ukajyayo ugasari ugasubira gushaka amafaranga ubu se wari wafashe idaku mu gitondo yego mu gitondo nayifashe bari ibyo urakomeye Idris urakoze ndagushimye murakoze cyane namwe yego